Ariko chérie, uyu munsi w'abakundanye, chérie, ndishimye kuba Ushimishijwe n'iki? Ejo bundi naguhamagaye, numva urabinyemereye ko uzansura, biranshimisha cyane. Uzi se impamvu nabikwemereye? Warampamagaye arya masaha, ndavuga se noneho saa 6 z'ijoro shirabaye iki? Ubu se urumva umeze ute none? Ndumva mbese mba nkubwira, niwo mpano Imana yampaye, kuko ubu ndumva ndishimye cyane kuba nkufite. Nkubuze nanasara. Ni ukuri pe. Ubwo ntabwo mbeshya koko? Oya chérie, nanasara, ni wowe wenyine, ntawe. Urabisezeranye? Nanjye uyu munsi kuba nkufite ndumva nezerewe muri njyewe. Umva. Iyi tariki hari yaba yahoraga ibaho buri munsi, buri munsi. Ako kantu. None Ni se ukuri. uyu munsi waneguriye iki basi? Chérie, Urasohokana se umva cyangwa hari nkubwire. ikintu? Nkufite surprise. Urasohokana ahantu Ariko heza? kugira ngo nkwereke surprise, urabanza umpe ibintu. Chérie, tugende mu cyumba nyikwereke. Ni Reka tugende. ukuri. Nanjye ndebe rwose, ndabyemeye. Ndagukunda pe, urabizi, ni ukuri pe. Nanjye nimba niyo surprise none. Chérie, ni karibu rero rwose. Chérie, ni hano rwose surprise mwakiriye. Niho waneguriye? Ni ukuri chérie, uburyo nkukunda rero, surprise iri hano. Wanashashe neza cyane. Karibu chérie rwose. Urakoze cyane. None iyo surprise yanjye iri hehe? Ndayiguha chérie, ndayifite, ni surprise. Ahubwo aka kabage ugashyize chouchou, ashyira muri iyi nyine, sibyo? Kureka ngukuyemo n'aka gasaha, sibyo? Oh, chérie, chérie, uyu munsi rero ni ukuri pe. Umva nanjye Umunsi rwose w'igitangaza, nishimiye chouchou. kukubona. Ni ukuri pe, uyu munsi, umunsi ugeze turi gutegura umushinga w'ubukwe bwacu. Ni ukuri ni byiza ko Nanjye ndavuze nti reka nsure chéri wanjye ku munsi w'abakundanye, twibukiranye ibihe, dusenge, tujye gushima Imana. Uraye, ni ukuri chérie, nibyo buriya, ko buriya iyo ntagufite muri ino si, ntagufite ntacyo naba ndi. Bya Ntacyo bikabyo naba ndicyo chérie, ntacyo Umva. naba ndicyo. Njyewe nzi ko umugabo Imana izampa azaturuka ku Witeka. Si we ngewe se, ni we Ni ngewe. ukuri, reka ibyacu dukomeze tubiture Imana. Reka ubukwe bwacu buzagenda neza. Ari njye ari nawe, ntabwo Imana izaduhangira. Mwese ubu wanteguriye agakino? Chérie, karahari, karahari, ariko nyine umva, nyine ni surprise, ariko nyine mbere yo kuyiguha chérie, nyine urabanza umpe avance. Avance sur salaire, avance? Chérie, uzi ko turi gupanga Ibyo kubana? bintu mbimenyereye ku kazi. Ko se chérie, mva nkubwire, hari ubwo uri umwana? Ntabwo ndi umwana. Tugere mu cyumba nyine. Toka satani mu izina rya Yesu. Chérie, tugere mu cyumba. None se umaze nawe uravangiwe? Ngo? Abazimu bashye! Njye nshobora kujya mu cyumba cyawe gufata avance? Njye ruhanika ukantokesha. Njye ruhanika. Jye ubwiye ubwino ntiburera. Chérie, Ntabwo nshobora kujya umva mwa kiriya nkubwire, cyumba cyawe. Umva nkubwire. Yego. Ibintu ni bibiri: tujye mu cyumba umpe avance, cyangwa se utahe. No, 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 no! Toka satani mu izina rya Yesu. Njye ruhanika nta muntu ujya unkinisha. Subira mu Urumva? Abakobwa baraje, reka nihamagare undi mukobwa. Aho ndirirwa uhendahenda. Allô, allô, sweetie. Iyi ni ruhanika muvuga, ni ruhanika. Nose wansura kuri Saint Valentin, kuko irungu ryanyiciye mu rugo, ndi njyenyine, ni ukuri pe. Urumva irungu ryanyishe, wamfasha ukansura chérie? Fata akamoto uransanga mu rugo. Ariko se kumpamagaye numva ibintu wabikabije, ni ikihe kibazo? Umva chérie, uyu munsi numvaga ngomba kuba ndi kumwe nawe, ni ukuri pe. Ariko ubwo nyine urampamagaye mbese ubu unakuntu wampamagara gutya ibintu byacitse, njye niteguye gift. Gift irahari, nta nyine uragira ukuntu ngenza uyu munsi. Ikibazo se kiri he? Si impano se? Zose ni impano. Ndiko iri mu cyumba, chérie. Iri mu cyumba? Okay, niho wayimbikiye? Niho iri rwose. Okay, ubu bitekereje ute kumbikira impano mu cyumba? Nari ndayiteka chérie. Karibu rero chérie, karibu rwose chérie, karibu mu cyumba, urisanga. Karibu. Ego toka satani ruhana. Chéri mbabarira. Subira. Mbabarira. Subirayo. Mbabarira. Ahubwo kare uremera ko umugore aruhanika.